Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana, Abacamanza ibice 3, umurongo wa 9 kugera ku wa 10. Reka dusome mu izina rya Yesu. Abisiraheli baherako batakambira Uwiteka, Uwiteka abahagurukiriza umuvunyi witwa Otiniyeli mwene Kenazi, murumuna wa Kalebu, ari we wabakijije. Kandi umwuka w'Uwiteka amuzaho, aba umucamanza w'Abisiraheli. Arahaguruka aratabara, Uwiteka amugabiza Kushani-Rishatayimu umwami w'i Mesopotamia, aramunesha. Amen. Imana ishimwe iki gitondo. Itangazo ni ngo Imana igahagurukiriza umuntu wo kugufasha. Dukeneye abantu bo kudufasha, turabakeneye. Imana iguhagurukirize umumarayika wo kugufasha. Ukeneye abamarayika bo kugufasha, urabakeneye, nanjye ndabakeneye. Muri iki gitondo Imana iguhagurukirize umuntu ukuvugira, ukuvugira. Hareruya! Turi mu isi y'ibifatika, dukeneye abantu. Ukeneye umuntu wagufata akaboko akakwerekera ibya business niba ariyo ushaka gukora. Ukeneye umuntu ufite experience kugira ngo ugere aho ugomba kugera. Mwari muzi ko habaho icyo bita umubyaza w'amasezerano? Hari ahantu utagera utabonye umuntu uhakugeza, cyane cyane bantu mufite amasezerano yo gukorera Imana. Habaho icyo twita umubyaza w'amasezerano. Ukeneye umuntu rero, ukeneye umuvunyi. Otiniyeri uramukeneye, nanjye ndamukeneye. Imana imuguhagurukirize. Ukeneye umuntu aho uri kugira ngo uhave, ukeneye umuntu wahagukura. Hano turabakeneye, hareruya, turabakeneye. Abantu beza baza nyine kuko aricyo kibazanye. Dukeneye abamarayika, hareruya. Umwuka Wera w'Imana niwe uduhuza n'abantu dukeneye bitewe na serivisi dukeneye n'icyo dushaka gukora. Umwuka Wera w'Imana niwe uduhuza na runaka, hareruya, akaduhuza akabikora neza. Iyo serivisi nashakaga, uwo muntu akayimfasha. Urwo rwego nashakaga kugeramo, uwo muntu akarumfasha. Wari uzi ko hari ahantu utakwinjira utazanywe n'umuntu ukuzi, akakubaza ngo ninde, ninde ukuzi? Uzarebe no ku ibaruwa y'akazi, hari igihe cyangwa se uri kudepoza bakubaza ngo uvuga abantu babiri bakuzi. Ukeneye umuntu wakuvuga neza ibintu bigacamo. Ukeneye umuntu wagutwarira dosiye yawe akayivuga neza, akayidefanda neza, waba uhari waba udahari. Hareruya! Imana iduhagurukiriza abo bantu. Ngo Abisiraheli bahera ko batakambira Uwiteka, Uwiteka bahagurukiriza umuvunyi. Hareruya, hareruya! Reka tubwire Umwuka Wera w'Imana, reka tubwire Yesu. Bwira Uwiteka ngo mpagurukiriza umuntu wamfata ukuboko. Igihugu urimo, cyane cyane abantu bari mu bihugu byo hanze, hari igihe ukenera umwenegihugu wo kugira ngo agufashe. Hari igihe ukenera umwenegihugu wo kugira ngo abe yagusinyira muri serivisi runaka. Dukeneye abantu batugeza amasezerano yacu, badufata akaboko. Dukeneye abantu. Erega nyine nawe uba wenyine, ukeneye umuntu mubana amaye. Iki gitondo buri wese, umuntu wese ukeneye, ugiye kumusaba Imana. Ubwira Imana ngo Mana, hari dosiye yanjye, nkeneye umuntu, nkeneye marayika wabyihutisha, wabijyamo, wahaguruka bigakoreka. Hareruya! Reka twisengere. Mwami Yesu, turagushimira ubuntu bwo kubaho, turagushimira ubuntu bw'umunsi, turagushimira Nyir'icyubahiro ijambo ryawe mu Bacamanza uduhaye. Ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe rirasukura, ijambo ryawe rireza. Ndagushimiye kubwira ijambo kugira ngo dusenge uduhagurukirize abantu. Hari aho twahuye n'abantu babi bica ibyacu, abo ngabo bavaneho. Hari n'abandi babitwaye tukiri kumwe tuzi ngo ni abantu bazima, ariko ni wowe ureba imitima. Abo Satani yohereje ubirukane. Mwuka Wera w'Imana, ubirukane, ubirukane mu buzima bwacu. Uyu munsi twakire inshuti nzizima, twakire abatuvugira, twakire abatuvuga neza, twakire abadufata amaboko bakadugeza aho tugomba kugera, twakire abantu baza kugira ngo twinjire mu masezerano yacu, twakire abantu baza ari ababyaza b'amasezerano yacu, ari ababyaza b'imihamagaro yacu. Haleluya! Turagushimiye, Mwami. Icyubahiro kibe icyawe, izina ryawe nirihimbazwe, kandi uduhe umuntu muzima urimo umwuka w'Imana, urimo urukundo, umuntu muzima uzadusengera dukunze, umuntu muzima uzahagararana natwe muri buri situation, kuko turi mu isi bifatika, dukeneye abantu. Haleluya, haleluya! Yesu, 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 wowe urebera hose icyarimwe, uduhuze, Mwami, kubw'icyubahiro cyawe, kubw'imbabazi zawe n'ubuntu bwawe. Mwami Yesu, Mana nyir'ubuntu, nyir'imbabazi, gumya ukore mu buzima bwacu, wiheshe icyubahiro kandi ugaragare. Haleluya! Ndasengera Yoshuwa, Mwami. Ntabwo Yoshuwa ntacyo azaba mu mutwe. Kirisito mwiza, uduhuze nabo mu izina rya Yesu. Ibyacu biri bwemere. Hagurutsa abamarayika muri buri domaine y'ubuzima bwacu, ku rwego runaka aho dushaka kugera. Hari n'abamarayika dukeneye. Dukeneye abamarayika ba Mutabazi, dukeneye abamarayika ba Gaburiyeli, dukeneye abamarayika Mikayeli, bamwe barwana intambara, dukeneye abamarayika ba muyobozi batuyobora aho ibyacu biri mu izina rya Yesu. Dukeneye abamarayika bamwe baza bagakora ibintu bigakoreka. Haleluya, haleluya! Habwa icyubahiro, Yesu. Uyu munsi turawugushimiye. Wakoze kuduha kurama ukaduha uyu munsi, wakoze kuduha ubuzima ukaduha uyu munsi, wakoze kutugirira neza ukaduha uyu munsi kubw'icyubahiro cyawe. Ndagushimiye, Mwami. Uwiteka, uri mwiza kandi ntacyo ubasha kurogoya imigambi yawe. Komeza uganze, komeza wime uyu munsi, kuri buri saha y'uyu munsi. Hagurutsaho abamarayika, duhagurukiriza abantu batwinjiza aho tugomba kwinjira, abantu batugeze mu byacu, abantu batugeze mu masezerano yacu. Hagurutsa abamarayika bo kudufasha, abamarayika batugeza mu byacu mu izina rya Yesu. Bazima, Mwami, Mwami Yesu, abantu bazima, abantu bazima baracyariho. Uracyafite birindwi bitarapfukamira Bayali, uracyafite abantu buzuye urukundo, uracyafite abantu barwana ishyaka, uracyafite abantu. Ndasenze, Mwami, ngo duhagurukiriza umuntu, duhaguru buri wese mu buzima bwe. Mwami, umuduhagurukirize ho. Haleluya! Urakoze, Yesu, urakoze, Yesu. Ndagushimiye, ndagushimiye, Gitare, ndagushimiye, Mwami mwiza Yesu. Ushimwe, ushimwe, cyubahiro n'ikuzo bibe byawe. Twakiriye aba bantu uduhaye, Mwami, turabakiriye mu buzima bwacu, turabakiriye. Baza ari abubaka, atari abo kudusenya, baza ari abatugira inama, atari abo kutunaniza, baza nyine ari ab'umugisha. Bitari iby'umugisha biveho, ubomagura ibyo kubomagurwa, wimura imisozi utayibajije, mwihabize, Mwami, mu izina rya Yesu. Haleluya! Urakoze, Data wa twese, ndagushimiye. Uri mwiza kandi ubereye mwiza bagutegereza. Haleluya, haleluya! Shimwa none n'iteka ryose. Amen, amen. Umunsi mwiza. Yesu abagirire ubuntu, abahuze buri wese n'umuntu akeneye. Abamarayika twifuza nabo baze bakore mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Hanyuma niba utarakora s'abonner, ubikore, cyangwa se subscribe, ubikore. Kandi ndasaba abantu gusangiza abandi. Mujye mubasangiza, ugira bukangu, ugira bubyukije, ubahereze ijambo ry'Imana nabo bisengere mu izina rya Yesu Kirisito. Amen, amen.